Njyewe naragiye ngiye kwa murumuna wanjye iyo ruguru nsanga abashumba bari kuragira iyo ruguru bagiye kuragira iyo ruguru nyura ku ruhande ntazi yuko baramfasha ku ngufu ubwo ndagenda barambwira ngo ugiye ngo ese uhashakira iki barambwira ngo ese ugiye ese ngo uhashakira iki ariko mbabwire ubwo bavuga ati si ushinzwe kuhamenya ubwo baba banteye inkoni ya mukamuno baba baranteze baranjyamisha ngiye gutabaza bamfuka umunwa bamfutse umunwa rero ubwo mbura uko ngamba ubwo barampohotera bamaze kumpohotera ubwo barahaguruka baragenda nta nubwo nari mbazi n'isura yabo bamaze kumpohotera baba baragiye nanze ngenda ndi kurira nta n'umuntu wamfashije wo kuvuga ngo ese wabaye iki ngenda ndi kurira ngira ngo bantwikireho inzu bantwikiyeho inzu aribwo Rucagu bari bamenye ko nagiye hano kwa Rucagu kuja kumuregera ubwo rero babonye nagiye kuregera kwa Rucagu ubwo inzu yanjye barayitwika amaze kuyitwika niyambaje komini rero iravuga iti noneho turagufasha komini nta kintu yamfashije hariho burugumesiteri ntirenganya ari we meya nta kintu yigeze amfasha keretse urugi urugi yambaye gusa rutagira shitingi nagiye kuri Busogo ubwo perezida yaje ino kuri Busogo aje kureba ibibazo by'abaturanye nagiyeyo bayengezeyo ndiyandikisha bayiyandikishije noneho naja kugira ngo nanje mugereho habaga hatambitse ibintu za ibigozi abayobozi bakanga ko nahanyura bamurinze abapolisi bakanga birinda kuba nk'iki gihe perezida arinda gutaha ntamubonye asigaye nta kindi cyabaye ahubwo amarira niko ganyisha niko biriwe bari kuntangira none akaba agiye ariho nari ndabonera amahoro nuko noneho hari umupolisi wari uhari ati ntaragiye atariko ejo azaba ari ku nyundo niba ufite ububasha bwo kugerayo uzajeyo ubwo rero ndagenda acumbika ubugoyi ese wagiye ubugoyi warateze cyangwa wagiye n'amaguru nagiye n'amaguru wavuye i Musanze ugera i Bugoyi n'amaguru navuye kuri Busogo ngera i Bugoyi n'amaguru urara kwandetse waraye kwandi hari umuntu umuvandimwe mwari mufitanye wenda hari umuvandimwe wagiye gucumbikaho byagenze bite naragiye kwa kubera i Bugoyi hari abantu bubatse ku muhanda naragiye ntimucumbikire utabazi ntabazi batukomoka he ndababyira urukujashya ngiye gutegereza perezida wacu wa repubulika y'u rwanda baragucumbikira nta kibazo mama kuba hari abantu bajya batera urwenya ngo nta muntu ufungwa rimwe kuva icyo gihe ntabwo wongeye gufungwa ubwo si nari mfunzwe bwari ubwa kabiri hari ikindi gihe n'ubundi bamfunze ntabwo ari ubwo murima ndi kuzira n'ubundi ku bwami aho byagenze bite sasa n'ubundi nagiyeyo meya yari afite sekereteri witwa Gasebageni ubwo bari kuja mu ntuza abaturanye hari aho bateraniraga bari kuvuga ibibazo byabo mbaye ndakivuze uwitwa Mitatu wari umwanditsi wa konsiye wari sekereteri wa konsiye ati ubwo murima habaye kare gwagiye muri parake irata ntabwo gwagiye muri parake kigura hano aba nkubisemo n'inkoni nkubisemo n'inkoni ndamubyandisi none nkubitiye iki nuko mvuze ngo nkubitiye iki abapolisi barangurura banjana kumfunga banarara banabitelefoniye ku ntara ngo bamfunze none nanze kurya kuko namazemo iminsi itanu ntarya naranze kurya bamaze baragufunze umara iminsi itanu utarya ntiwapfa ntabwo napfuye kubera iki rero utapfuye ni irihe banga aho mbizi ubwo ni ibanga ry'imana ntacyo nabaye ese mama kuki bagufunga nturye aho ngaho baragufunze ntiwarya no mu Bugoyi baragufunga ntiwarya none se waba uri kuzira ibyaho ukarya mama rero mbere yo gusoza
ndagira ngo tubwire ibibazo wahuye nabyo urahera ku cyambere ugere ku cyanyuma kuhera gukurikirana iri asambu yawe icyambere warakubiswe komeza icyakabiri icyambere narakubiswe ukubitwa nande kubiswa na mitatu ubu ngubu akora iki ubu ni umwunzi icyakabiri icyakabiri narafunzwe fungirwa ku nyundo narafunzwe icyakabiri naratwikiwe twikiwe nabwo badutemagurira hinzu twe twagiye gucamo ikiraro mu iyo sambu ya hegitari itatu nabwo inzu barayisenya buca turongera gusambura turamanuka icya kane ni uko nafungiwe ku nyundo icya gatanu umuhungu wanjye nawe bunarafunzwe hano muri gereza nawe yafunzwe yagurishije inka ye ngo noneho umudugudu aragenda ajya kumwaka ayo mafaranga ngo nayamuhe uwo muhungu ati sindayaguha bw'iki ati iyo nka wagurishije gambe ndetse sindayaguha n'ayawe nangwa nigira inka mudugudu w'uwuhe mudugudu wa kansoro aho n'ubundi sambu yanjye ibaga nuko iyo nka ni iyawe nangwa sinigira inka ngo yampenye ajyanire umugore wawe nuko umuhungu niba yaritajije guca ngo uwo ntubuza seburete ari kujya kuyamwaka mu mufuka ubwo seburete aba yigwishije hasi aratabaza ngo uwo muhungu wanjye witwa Sirayera ka Yezu ngo aramukubise ngo none ngo aramwishe none uwo muhungu ari hari hanafungiwe iminsi 30 kandi amaze amezi atatu kubera yafunzwe mu kwa kabiri amazina ye yatwibutse neza ni Asirayeli ka Yezu Asirayeli aka Yezu utuye mu kagari ka Kanyonirima mu mudugudu wa Kansoro ese nta handi hantu ufite ho gukubita isuka mu izina ry'Imana Imana irebe mfite n'utugumanize n'akaganza hejuru nta handi ufite ho gutera n'uruboga nkuru ese iyo sambu uri gukorerwamo iki iyo sambu kuva bayinyambura ntabwo bayituyemo bayigurishaga ibisinde abo bayijyanye nese ambasaderi w'i Kigali yaviriye i Kigali akaza guhinga ku ishyamba kuri Kansoro harya iyo sambu ifitwe ngo na ambasaderi zirimo abagabo Jarari ikagira n'undi bayifatanyije witwa Serugendo hatari umwari mu gipande cyo ruguru ndakagira icyo hepfo bose ni abakire gusa murakaza neza muri Ariera Motel iyo bavuze umujyi wa Rubavu abahanga bumva Ariera Motel muri Ariera Motel niho honyine umukiriya aryama mu mahumbezi y'ikiyaga cya Kivu muri Ariera Motel ni nk'umudugudu kuko umuntu abona byose atavuye aho ari dufite amacumbi meza by'akarusho abaraye hano tubaha na breakfast mu gitondo dufite ibyo kurya byiza kotsi inkoko nziza kotsi ifi nziza tugira n'amafiriti n'inyama y'igiti byose biba ari byiza biraryoshye ni karibu ikindi kandi umukiriya waje muri niyo Ariera Motel akoresha wifi y'ubuntu uwaje muri Ariera Motel hehe n'amavunane tubafitiye na massage ababikora neza ni karibu bantu mwese muza ku mazi ntacyo muba mubonye mutageze muri niyo Ariera Motel gutangira mbasuhuza ni kimwe mu bigize umuco w'abanyarwanda nitwa Protein Barushimana iri ni Irisa TV turabasaba gukomeza gukora subscribe like share ndetse na comment kuko nibyo bidusubizamo intege kugira ngo dukore ibiganiro bifatika ariko by'umwihariko ibiganiro by'ubuvugizi turi kumwe n'ababyeyi babiri rero hari umukecuru turi kumugeze mu zabukuru reka atangira twibwira mama watangira utwibwira njyewe nitwa Mukandekezi Maria nkaba ntuye muri Nyajuru mu mudugudu w'icyitegererezo ikibazo mfite rero ni ikibazo cy'isambu yanjye ya hegitari itatu iyo sambu yanjye ya hegitari itatu abakonsiye barayigabije konsiye nzabakurikiza Ariyabu wo mu mudugudu wa Kabwende komeza konsiye
Sezikeye ajake wo mu mudu wo mu wo mu wo mu mudugudu wa Nyange wo muri Nyange abo rero nibo bigabije isambu yanje bayitirira twagira Yesu kandi aribo bayigabije. Hanyuma mama ibyo warabisobanuye neza ahubwo umuntu ashobora kwibaza ni ukubera iki noneho tugusanze ku bitaro. Impamvu munsanze ku bitaro naje kuvuza umukobwa wanje Kirisitina ufite ubumuga yahuye n'intuza n'ibiza by'indwara ararwara afite imyaka itandatu akira afite icyenda umwari w'umukobwa baramuvomaga bakamuvoma akadomoro k'umupira hariya mu Ruhengeri yaharwariye imyaka itatu. Iyo myaka itatu rero yakize afite icyenda kubera ko yarafashwe n'uburwayi afite imyaka itandatu. Ubwo rero yakize afite icyenda ubwo ubumuga bwe rero naho bwaturutse. Wamwegereza mikorofoni nawe akatwibwira. Nanje nitwa Wiringiyimana Christina kaba Wiringiyimana Christina nkaba mfite ubuzima bw'ubumuga. Twereke turebe uko kuboko kukomeze dore nkucyo ariko kuzamure gutya turebe ntabwo wakuzamura ngo bikunde. Byatangiye bite se? Njyewe Wiringiyimana Christina ndi umwana mutoya nakundaga abana cyane rero nkajya ndabona umubyeyi wabyaye nkajya ndagenda nkarare nk'iminsi ibiri cyangwa itatu ndi kuja guheka umwana. Ubwo rero abo twegeranye bakajya baravuga ngo mbese ubundi weho umaze iki ko nta n'ubushobozi ufite ko nta n'iki ko bakwa mu isambu yawe. Maze nuko ndavuga ngo nimba hari ibyo ngibyo. Wagira ngo tubwire kurwara byaje bite? Kurwara yaturutse mu nda nyine gutumba mu nda. Indiratumba igera nk'iriya bagiye ubwo rero banjanye kumvuza kuhariya kuri mu bitaro bya Ruhengeri ngo bakaja baramvoma akaboko bakamanitse mu byuma n'akaguru bakamanitse mu byuma. Muno narindi mu myuka muno mu maso. Ubwo rero ndashaka kugira ngo rero nk'abana b'abanyarwanda nk'abayobozi ba beberuka y'igihugu cy'u Rwanda ni ukugira ngo mumfashe nanjye nzatera imbere nk'abandi murakoze mama. Hanyuma icyo gihe uribuka ngo hari ryari nk'umwaka uribuka ngo hari umuwe mwaka uribuka umwaka uyu mukobwa bamuhuragamo. Icyo gihe yafashwe n'uburwayi hari gushira nko kubera afite imyaka 19 akaba yararwaye afite imyaka 6 agakira afite 9 ndagira ngo nkamwe muzi kureba mu bitabo no kureba hose kuko muri abanyamategeko nimwe mwamenya nko mw'uwo mwaka kubera ko njyewe ndakuze tudashobora kubimenya. Mama none se ubu kugeza ubu ngubu mubayeho mute noneho kuba uwo ufite umwana ufite ubumuga wagaragaje ukuntu babambuye isambu ubu ngubu se ugerageza ute ukora iki kugira ngo ubone ibibatungira ubuzima? Icyo nkora iyo nabonye akaraka nagize nk'umubyeyi w'imbabazi akamba akaraka ngakorera icyo cya 5 ngura agasabune ahasigaye nkagura impungura akaba arizo turya zitagira n'imvano ubundi tukaburara. Mama none se ko tubasanze ku bitaro mwakuyehe amafaranga yo kuza kumuvuza kugira ngo akire? Ni akarere kari kumfasha. Manura mikorofone
nakarere karimo kugufasha nakarere kari kumfasha kumuvuza na nubu bari kunca amafaranga yo kwishura nkayabura hara yo kwishura utuntu duki kayabura kubera karere kavuze ngo kazishurira rimwe utuntu duke n'utuki n'uduki mbese nko kufotoza 200 muri farumasiyo ubantumye muri farumasiyo ngo ninje kugura imiti nabuze cyo kwigura ariko ntacyo akarere ubwo kazishyura nibura kabahuhi kabakoreye mu ngata kugira rero ngo akarere kemere kwishyura byatangiye bite kugira ngo akarere kemere kwishyura natangiriye kuri mudugudu wacu ndagenda ndamutakira mutakiye nti none kuri kureba uyu mukobwa adashoboye kwimesera no kuryama ko mworosaga yagiye agiye kuryama ko mworosaga nimba ntakiriho azabate nuko ubwo mudugudu yandikira gitifu wa kagari ka Kampanga gitifu wa kagari ka Kampanga yandikira umurenge umurenge rero nigo gwatugejeje ku karere umurenge gwacu kwa Kinigi yego hanyuma mugeze ku karere rero bababwiye ngo iki ku karere baratubyiye bati tuzishura umuvumbu umwe naho amatiki ntago twabaha kubera ko amatiki go muraje muri jana ariko mwarabashimiye twarabashimiye ntacyo uyu mukobwa wawe niyo yaba agiye ku ruhande akajya konsa ugasigara utuganiriza nta kibazo twarabashimiye cyane mwarabashimiye kugeza ubu se mwatangiye kumuvuza ryari natangiye kumuvuza kuwa mbere turagaruka kuwa kabiri dusubirayo nabwo tuza tutakoresheje ubwo uyu munsi nibwo twakoresheje umunsi rero bababwiye ko babahaye serivisi babakoreye iki uyu munsi batubwiye ko bagomba kugerageza kukavura baduhaye itariki 18 kuzasubirayo hanyuma si mama uyu muntu akimara kugira ubumuga kuva akiri umwana ndagira ngo dusangize ku buzima bwe yari umuntu umeze ate yari umuntu w'incuke nziza nziza itagira inenge nuko rero ubwo bafashwe n'ubwo bumuga n'ubwo burwayi afashwe n'uburwayi rero turaza baramuvoma baramuvoma imyaka 3 irashira ari mu bitaro rwose bya Ruhengeri keretse rimwe niho natorotse ibitaro nja muri Kavumende mu Buganda muri Kavumende nta amafaranga banciye bamuvuye akize ndaza yongera gutumba n'ubundi ndongera ngaruka hariya mu Ruhengeri bakubwiraga se ko indwara yararwaye ari iyihe abantu bayirebaga baravugaga ngo iyo ndwara ni urushwima abaganga bo baravuraga nabwo ni umuganga w'umuzungu wamuvuraga nibo bamuvuraga n'abadogiteri none se bakimara kumusezerera ibitaro byagufashije iki ibitaro bakimara kumusezerera ntacyo byamfashije byagenze bite nyine barakubwiye ngo twara umwana wawe barambwiye ngo ntware umwana wanjye bampa n'imiti barambwira bati uyu mwana we kuje uragenda ngo saa sita zigera utaragera mu rugo bati kuko ntabwo akize neza dore ntazi kuvuga uje uragenda gukora saa sita uba uri mu rugo wamusanze warabyubahirije se narabyubahirije banarambwira bati uje uraza tupasa ko kaboko kukacisha hinduzi nagiye y'inshuro kugacisha iki ipasi akantu kakuma bagiraga guca kugira ngo uko kaboko gashuhe kugira ngo akaboko gashuhe noneho nagiyeyo nk'iminsi nk'itanu itikira irabura ribuze ndicara nabuze itiki yo kujira amanura ndicara hanyuma wicaye biza kuvamo ingaruka none se ukimara kubura itike kuki nibura utegereye abanyamuryango cyangwa se abayobozi b'inzego z'ibanze ngo bagufashe kugeza ubwo uretse kujya kuvuza umwana wawe akagira ubumuga impamvu ntabegereye kwa muganga ngo ngaruke ndi umuntu utishoboye guca inshuro rwose nkareba ntisi none ko mbuze uko nabigenza ko mbuze itike inshuro nciye rero tukayirarira
kabura amafaranga gamanura na nubu naniko nameze manura microphone itaza gusamira cyangwa yambare hano yambare aho ngaho gutyo aha ubwo se ukimara kubona yirekure nta kibazo reka ngufashe hanyuma ukimara kubona ubushobozi bubuze burundu waje gukora iki umwana ntiyakomezaga kuremba umureba yakomezaga kuremba mureba nyamara mbonye umusaza amaze kuyigendera nti sibu nanjye ningende uyu mwana zabate nibwo na ubwenge bwaje mu mutima wanjye bute egera abayobozi wegereye abayobozi rero bagufashije iki bamfashije ubu bamfashije ubugira neza bangiriye neza banyandikira agapapuro banyohereza ku karere nibwo ngeze kwa muganga none si mama uyu mukobwa wawe kumbona afite umwana yaje kubyara ate yaje kubyara afite ubumuga byagenze bite yabyaye afite ubumuga byagenze bite rero uko byagenze nagiye kubona nanjye mbona afite inda tumubajije rero ati nahuye n'umushumba aramfata si none ntabwo umuzi ati ntabwo muzi na n'ubu ntabwo tuzi uwo ari we icyo gihe yari afite nk'imyaka ingahe yari afite cumi n'irindwi kubera ubu afite cumi n'icyenda umwana afite imyaka ingahe afite ibiri umwana afite imyaka ibiri bose urumva nawe ntabwo wishoboreye muzehe aragiye usigaranye umwana ufite ubumuga ufite n'abandi baharya by'abana bangahe abana abana nari narabyaye abana umunani n'ufite ba hapfuye babiri mfite abana batandatu ubu se kubona haje n'undi mwana nawe akaba abyaye akiri umwana afite imyaka cumi n'irindwi nawe wabyaye kubarera byakunaniye ubwo waje kubyitwara mute naje kujana na cincuro ubundi nahura n'umubyeyi w'umunyambabazi yampa nk'uduhungurikiro tukakirarira ubundi tukabwirirwa tukanaburara na n'ubu niko bimeze hanyuma ndagira ngo tubwire hikubisemo ikibazo cyo kuba umwana afite ubumuga yarangiza akabara atwite icyo gihe ubuzima bwe bwagenze bute ubuzima bwe bwakomeje kugenda buteseka ariko nkagenda nanjye ndibabaza naba nakoreye kico cy'atanu kavuga nti reka nkureho 500 yahahudu uturayi noneho wenda nituba turi kurya izo mpungure na wariye kuturayi none se ibyo kuba baramufashe ku ngufu ntabwo wabimenyesheje inzego z'ibanze kugira ngo zigufashe zinashakishe uwo mushumba zimenye uwo ari we uwo mushumba baramubuze baramubuze baramushatse baramubura ntabwo waba ari ariko nyine kuba baramushatse bakamubura ni uko mwari mwamumenye kuba mwaramushatse mukamubura ni uko mwari mwamenye amazina ye no kuba mwaramenye ko iwabo atari inaha ni uko mwari mwamenye iwabo twagiye gushaka uwo yari aragiriye uwo yari aragiriye aravuga ati yagiye iwabo uwo yari aragiriye yitwa nde uwo yari aragiriye uwo yari aragiriye ni uwitwa bunani bunani muraturanye ntabwo duturanye uwo yari atuye he uwo atuye ku rutindo ubwo ni mu kahe karere ni akaha usanze ni akaha musanze ni hepfo y'ikiriziya cyo mu ishuri none se umukobwa wawe ufite ubumuga yari ageze aho hantu ate ko wumva atari hafi yo mu rugo atari hafi yo mu rugo yaravuye mu gituza yaravuye ku kibanza aho nari ntuye bakinyimurira hariya noneho rero ahura nawe uzi ko abashumba bahoraga barazerera nuko rahuye nawe aramwangiriza hanyuma se usibye ko yaramuteye inda nta bundi burwayi wenda yaba yaramuteye uburwayi ntabwo kiba kwa muganga barabivuze none se mama ba mudugudu bakimara kwakira raporo ku mwana yafashwe ubwo yasambanyijwe baje kugufasha iki nta kintu bamfashije kubera yuko njyewe nagiye no kumushaka nagiye no ku kagari bati si none twabikoraho iki uwo muntu ko buriya utamuzi urumva turabigira ute
kandi mwari muzi nuwo yaragiriraga bose ni bagomba kujya kureba uwo yaragiriraga akabafasha yaragiriraga yaravuze ati nje w'umushumba namufashe ntazi wabo umushumba arakimara gukora ibyo byaha yaragiye ntabwo mwongeye kumubona neze bura ntiyaba yaramufashe ku ngufu kubera ko afite ubumuga kubera ko afite ubumuga neze icyo gihe nta nubwo bana mujyanye no kwa muganga uwo mwana uriya mukobwa wawe ukamujyana kwa muganga twarabimenye inda ari nkuru sibwo twagiye gushaka uwo mushumba mwabimenye inda ari nkuru ntabwo yatubyiye ntabwo yigeze ababwira hanyuma se uwo mushumba yitwaga nde uwo mushumba ntabwo tuzi izina rye umukobwa wawe turi buze kumukenera kugira ngo atubwire uko byamugendekeye hanyuma mama nk'umwana ufite ubumuga atwite ubuse ntibyamugoraga yaramugoraga buriya akiyumanganya kubera yaraduhije ariko njyewe nabona arahaze kavuga ntuyu muntu ntabwo ashoboye imfunguro nuko biza kugenda bite rero mu gihe cyo kubyara ubwo yabyaye muri hariya mu mudugudu byagenze bite igihe cyo kubyara narahagurutse iryinyo riri kundya nsanga nawe yicaye mu ntebe siko wicaye mu ntebe ubaye iki ati mu nda hari kundya ni iki ni ati inzoka ziri kundya cyenda tuje ku bitaro tugeze ku bitaro bati si muri kuvuga ngo afite ubundi burwayi ahubwo ntaje kubyara nuko mu bitaro bya Kinigi bageze abo batwohereje hano mu Ruhengeri niho yabyariye yageze igihe cyo kubyara mutazi neza ko atwite twarabonaga twitse ariko ntitwari tuzi igihe yasamiye ntabwo twari tuzi ko aje kubyara none se akimara kubyara ubwo umwana yaje kubona iby'ibanze harimo imbuto cyangwa se atwite mama we atwite yagomba kujya arya imbuto amagi imboga ubu atwite yaje kubona ibyo umubyeyi asabwa kugira ngo umwana abeho neza ntabyabonye byagenze bite rero yajyaga ararya ibyo turi kuryaho anamaze no kubyara yariye ibyo turyaga ngungure nazo mvuye gukorera izindi zo nsabye ntabwo byoroshye pe reka nawe aze atubwire ukuntu byamugendekeye kubera ko urumva niba baramufashe ku ngufu yarangiza akabiceceka icara utubwire mukobwa mwegereza ku kamikorofone atubwire bamufashe ku ngufu gute mukobwa byakugendekeye bite kugira ngo bagufate ku ngufu bagufashe kubera ko wari ufite ubumuga byagenze bite njyewe naragiye ngiye kwa murumuna wanjye iyo ruguru nsanga abashumba bari kuragira iyo ruguru bagiye kuragira iyo ruguru nyura ku ruhande ntazi yuko baramfasha ku ngufu ubwo ndagenda barambwira ngo ugiye ngo ese uhashakira iki barambwira ngo ese ugiye ese ngo uhashakira iki ariko mbabwire ubwo bavuga ati si ushinzwe kuhamenya ubwo baba banteye inkoni ya mukamuno baba baranteze baranjyamisha ngiye gutabaza bamfuka umunwa bamfutse umunwa rero ubwo mbura uko ngamba ubwo barampohotera bamaze kumpohotera ubwo barahaguruka baragenda nta nubwo nari mbazi n'isura yabo bamaze kumpohotera baba baragiye nanze ngenda ndi kurira nta n'umuntu wamfashije wo kuvuga ngo ese wabaye iki ngenda ndi kurira ese bari bangahe se bagufashe ku ngufu bari abashumba babiri bose bagufashe ku ngufu oya ni umushumba umwe yahise yiruka kujya kureba inka neza kubera iki ibyo byakubayeho ukabisha mu rugo ntubabwire nagize ngo batantuka neza urumva bari kugutuka kandi ari impanuka warugize
hanyuma se utwite wumva gumeze ute kwite numvaga nyine niumvaga mpangayitse kuko ntona nari nshobora ngo ubusimana koko ntona nari nshobora kuja kumuhahira umva sinja ntonjaga mu kiraga n'ugutegereza mama akaja araja kumpahira numvaga mpangayitse cyane Nambuzi uko mbigenze. Icyo gihe se wagufashe ku ngufu ufite imyaka ingahe? 16. 16? Hanyuma waje kumenya ute se kutwite? Ntabantu nagiye kwipimisha nyine. Ngiye kwipimisha nde kubera mu nda hari kundya. Ngiye kwipimisha nga Aba barambwiye ngo uratwite maze nuko kubera nari mpangayitse ndetse umwambu tunini two kuyikuramo bahita bavuga ngo yanamakoze ngo ntabwo nayikuramo ngo mureka avuke Imana izamuhahira okay mukecu mwegere ntabwo mugaragaramo hanyuma byaje kugenda bite rero mu gihe cyo kubyara tubwira urugamba waciyemo nyine utwite kugeza ubyaye urugamba naciyemo kubera nari mfite agashyirahamwe nari nkoterezagamo ubwo bamenye yuko natwite ngiye kubyara baramfashije bampa utwo kwifashisha ku bitaro bampa agasabune bampa n'intuza nakenda ku mwana ntacyo none wabuhaye mikorofone mama wawe ukajya konsa umwana nta kibazo nitugukenera turibuze kongera kukubwira mama turacyari kumwe urumva ntago byari byoroshye ese mama icyo gihe wabigenza gute wivugiraga ishapure wavugaga ishapure bakavuga uti Imana rwose dore dusangiza ubuzima uko wari umeze nyine icyo gihe uko wari umeze icyo gihe byari bimeze bite uko nari meze icyo gihe kumva ngo umwana wawe afite ubumuga yafashwe ku ngufu aratwite nawe nta bushobozi ufite icyo gihe nyine dusangiza ubuzima wari ufite ubuzima nari mfite bwari ubwo kugusaba Imana ubufasha ikamfasha biturutse mu ijuru Nyagasani Imana niwe uranyifashiriza ndi kuko nta bushobozi mfite bwafasha uyu mwana hanyuma se wabifatanya gutere wari watangiye za manza zawe kuzitabira izo manza nari narazitangiye nise ubwo wabifatanya gute n'imanza wabifatanya gute n'imanza gukora najaga gukora ikiraka naba ndaja kuburana ubwo cyakira kasinkijemo kaza nkanaburara kajya no kuburana nanabwururaye nanabwiriwe mama hanyuma ubu hari amakuru watubwiye ubushize utuganiza ntabwo wabitubwiye ubundi byagenze bite kugira ngo bagutwikireho inzu kugira ngo bantwikireho inzu bantwikiyeho inzu aribwo rucagu bari bamenye ko nagiye hano kwa Rucagu kuja kumuregera ubwo rero babonye nagiye kuregera kwa Rucagu ubwo inzu yanjye barayitwika amaze kuyitwika niyambaje komini rero iravuga iti noneho turagufasha komini nta kintu yamfashije hariho burugumesiteri ntirenganya ariwe meya nta kintu yigeze amfasha keretse urugi urugi yambaye gusa rutagira shitingi tubwire mwari muryamye se mwumva inzira gurumanye byagenze bite bayitwitse ari nko mu masaha sitaga ijoro urumva ko twari turyamye tukumva ibintu biri guhinda nk'umugezi tugiye kuyorosora tubona mu nzu hari kwaka ubwo rero tuvamo nta n'ikintu na kimwe twasahuye keretse twambaye twari turi nko ku musego nitwo umuntu yagiye arasohoka akambarira hanze nta muntu wakomerekeyemo se mu icyo gihe
tawe abana bavuyemo natwe tuvamo use mukeka ko ari nde wa waratwitse iyo nzu iyo nzu bakese karabo tu tuburana bayitwitse kubera icyo ari bo mwaketse none twari gukeka baki kubera iki nyina ari bo mwaketse kubera ari bo twaketse nuko bateganyije navuye kwa kumuyobozi nyakubaha wa w'intara bakaza bagatwika iyo nzu hanyuma se usije kugutwikira inzu ntarindi hohoterwa warahuye naryo uzira guharanira uburenganzira bwawe indi hohoterwa nahuye naryo nuko twagiye kubaka mu iyo sambu yacu ya hegitari 3 inzu barayitemagura ari nijoro turimo buca mu gitondo turagenda turongera kumanuka ubwo ni ukuvuga ko mwagiyeyo ari uko bakimara kubatwikira twaragiye umugabo aca amakararo ati none ubu ndajahe agiye guca amakararo noneho umugabo witwa Rugenera arazi inzara ari kuyitemagura uwo Rugenera rero yari muntu ki na nuba natuyeyo yari muntu ki mwari muhujwe n'iki kurya ari kubatemagurira iyo nzu arimo mwaburanaga nawe se ntaho twaburanaga nawe umuntu wadutabaye n'umu wari raposentabure witwaga Ndayambaje mwene Manyegamo na n'ubu ngubu rwose tugiye yababyira uburyo yadutabayemo nyine uwo muntu yabasenyeraga inzu mupfike yadusenyeraga inzu ari muri politike yabo tuburana nibo bari bamwohereje mwayimenye mute ko ari bo bari bamwohereje rero none kugira ngo atusenyere yabitewe n'iki ko twe niko twaketse ntabwo twabibyiwe ngo twarabimenye ahubwo niko twaketse mu mitima yacu hanyuma rero mukimara gukorerwa ibyo ngibyo mwasubiye gutanga ikirego mwagiye mu nzego z'umutekano muvuga ukuntu mwahohotewe byagenze bite ubundi witwa Bisaba yari ahari na Mitatu barabizi kuko twagiye ahari kuri komini batari bayihindura akarere turabibabyira nabyo tubibabyiye urukumva ko twe nta jambo dufite mu gihugu twaravugaga bikaciriye ibyo tuvuze bigaciriye iyo ntibabikurikirane bitewe n'uwo murima wa hegitari 3 hanyuma ariko ngo murima mwigeze kuwutsindira twarawutsindiye ku kagari k'iwacu turawutsindira meya Habyarimana yaje turaburana atuzaze nk'uguhe abaturanyi bose bati rwose uyu muntu yarahohotewe meya ntiyagumba guverineri Gatabazi araza ku kagari k'iwacu nanone abaturanyi banje baramvugira nawe ati azaze muhe urupapuro birangira atwohereje mu rukiko kubera iki yaje kwisubira rero ntabwo nabimenye impamvu hanyuma mama wenda turi kugenda tunagana ku musozo w'ikiganiro cyacu mu ijoro rishize uyu meya Nsengimana Claudie yabahamagaye avuga ko ashaka ko muhura kugira ngo abe yabafasha gukemura ikibazo cyanyu mwabyakiriye mute twabyakiriye n'umutima mwiza utuje kandi tubyakirana ibyishimo mufite icyizere se ko azakibakemurira kandi n'abandi bayobozi baragiye babizeza kugikemura bikanga mfite icyizere mama harya ngo wagiye kureba perezida ngo byakugendekeye bite nagiye kuri Busogo ubwo perezida yaje ino kuri Busogo aje kureba ibibazo by'abaturanye nagiyeyo bayengezeyo ndiyandikishije noneho naje kugira ngo nanje mugereho habaga hatambitse ibintu za ibigozi abayobozi bakanga ko nahanyura bamurinze abapolisi bakanga birinda kuba nk'iki gihe perezida arinda gutaha ntamubonye asigaye nta kindi cabaye ahubwo amarira niko ganyisha niko biriwe bari kuntangira none akaba agiye ariho nari ndabonera amahoro nuko noneho hari umupolisi wari uhari ati ntaragiye atariko ejo azaba ari ku nyundo niba ufite ububasha bwo kugerayo uzajeyo ubwo rero ndagenda nacumbika ubugoyi ese wagiye ubugoyi warateze cyangwa wagiye n'amaguru nagiye n'amaguru
wavuye Musanze ugera ibugoyi n'amaguru navuye kuri Busogo ngera ibugoyi n'amaguru urara kwandetse waraye kwandi hari umunwe umuvandimwe mwari mufitanye wenda hari umuvandimwe wagiye gucumbikaho byagenze bite naragiye kwa kubera ibugoyi hari abantu bubase ku muhanda naragiye ntimucumbikire utabazi ntabazi batukomoka he ndababyira urukuja ngiye kutegereza perezida wacu wa Repubulika y'u Rwanda baragucumbikira nta kibazo hanyuma se rya mu gutaha bamaze kugufunga kugira ngo ugere Musanze ho warateze cyangwa wagarutse n'amaguru kugira ngo ngere Musanze baramfunguye ari mu gitondo bamfunguye ari mu gitondo bati isohoka uri iwanyu iwacu ko ari kure none ko ntaragerayo ndagerayo uko waje niko unarasubirayo ngo kuko ngo utaha ubwo rero ngeze aho hari uwambajije ati si none telefone yo mu rugo urayizi meza bahise batelefone agatabazi bati no harayeyo umuntu gatabazi rero meza ariyo wa telefone umukwe wanjye ati mukecuru yaheze iyo ku nyundo nagiye kubona mbona imodoka iraje ngo ninurire gatabazi mwari muziranye se icyo gihe ntabwo twari tuziranye none yamenye ate se nimero y'umukwe wawe yamenye ate nimero y'umukwe wawe uyimenya yarabaririje kubera ko yaje mu kibazo cyacu ku kagari kandi noneho nkaba naramusangaga na hari akuntara ndi kuja kureba urwo rupapuro yari yaravuze ngo nzaje kurushikira rumpeshe isambu yanjye ese gatabazi we yagufashije iki gatabazi we yagufashije iki muri icyo gihe wajyaga kumureba yamfashaga nageraga yakambyira akavuga ati uzagaruke urukumva kwegera umuyobozi rero uri umuntu w'umunyacaro ntabwo tumwegera ahubwo turagenda abasokereteri bakaba aribo batubwira bati uzagaruka iki gihe n'iki mama rero hari abantu babonye cya kiganiro twakoranye baravuga ngo umuntu w'umukecuru ngo ntabwo wari uwo gufatwa n'abapolisi batandatu ngo bagufashe nk'ikihe none si ubwo bagize bati wenda hari igihe yagira guca akagwa nangwa si ntawamenya uko nuko bafashe guca barongera bafata guca abandi bafata muno guca kuko nari mfite n'icaburundu nari nagicishije munsi y'ishati ncambariraho guca ntabwo bamenye ko mfite impapuro ese ko umukecuru nkawe wari uwo gufatwa n'abapolisi batandatu ni batandatu rwose mu izina ry'uhoraho ntabwo mbabeshera mubajije n'abana bo hirya y'uruzi bari bahagaze nko hirya y'uruzi guca bababonyeho bantera hanyuma muri pandagari ho wagiyemo umeze ute muri pandagari wagiye wicaye muri za ntebe muri pandagari barambye ngurira ndurira kuko pandagari yaturutse nk'ukuri kureba uramuhungu ahagaze hariya ihagarara nka hariya mu uwo mujepati uririra modoka ndagenda ndayurira maze kuyurira nyifataho ibingejeje ngo kuri wagiye wicaye nk'aho abandi wari bicaye cyangwa bakujyanyemo munsi banjanye munsi uryamye wicaye nicaye ni hariya munsi bagusetsetse oya naricaye kuri twa dutebe ntabwo bakwambitse amapingu se oya banjanye nta mapingu banyambitse hanyuma se uwo mugore wundi ngo wasanze mufunganye we yaziraga iki ntabwo mwaganiriye ntabwo twaganiriye kubera yuko namusanzemo rero batuzanira icyitwa impungure ntabwo nariyeho bazana igikoma sinarye nawe arambyatse ubwo n'urwuyu uri kunanirwa kubyura kugira ngo urabute hasigaye ndiririmbira kugira ngo imana intabare inkure aho hantu ndaririmba uwo mugore se wamusizemo uwo mugore namusizemo mama kuba hari abantu bajya batera urwenya ngo nta muntu ufungwa rimwe kuva icyo gihe ntabwo wongeye gufungwa ubwo si nari mfunzwe bwari ubwa kabiri hari ikindi gihe n'ubundi bamfunze ntabwo ari ubwo murima ndi kuzira n'ubundi ku bwami ho byagenze bite sasa n'ubundi nagiyeyo meya yari afite sekereteri witwa Gasebageni ubwo bari kuja mu ntuza abaturanye hari aho bateraniraga bari kuvuga ibibazo byabo
mbaye ndakivuze uwitwa Mitatu wari umwanditsi wa konsiye wari sokereseri wa konsiye ati ubwo murima habaye kare gwagiye muri parake irata nti ntabwo gwagiye muri parake tigura hano abankubise muni nkoni ankubise muni nkoni ndamubyandisi none unkubiti iki nuko mvuze ngo unkubiti iki abapolisi barangurura banjana kumfunga banarara banabitelefoniye ku ntara ngo bamfunze none nanze kurya kuko namazemo iminsi itanu ntarya naranze kurya bamaze baragufunze mu minsi itanu utarya ntiwapfa ntabwo napfuye kubera iki rero utapfuye ni irihe banga aho mbizi ubwo ni ibanga ry'imana ntacyo nabaye ese mama kuki bagufunga nturya aho ngaho baragufunze ntiwarya no mu bugoyi baragufunga ntiwarya none se waba uri kuzira ibyaho ukarya ubwo mubabaro rwose baba baranteje inzara kandi bakamfunga Ese uwo muntu agukubise ngo yari sekretari wa meya wa meya wa konsiye none se yagendanaga inkoni icyo gihe none ko nabonye ayinkubise muno mu bitugu vuze nti rata ntabwo habaye kare haragaragara umurima ntabwo gwabaye pariki witwa Mitatu nubara hari n'umwunzi uwo wagukubise se ubara hari n'umwunzi ngo yitwa nde Mitatu ni umwunzi hehe mu Kinigi wacu ubuse umuntu wagukubise gutyo uzira ubusa umuntu wakubise umukecuru yari akwiye kuba umwunzi ese iyo muhuye utekereza iki iyo duhuye none ikibazo iyo kibayeho kikakubaho kera usigaraga umeze nk'utabitekereza ugira ni ukumureba nk'uko nireba nta kizizi mugirira mama rero mbere yo gusoza ndagira ngo utubwire ibibazo wahuye nabyo urahera ku cya mbere ugere ku cya nyuma kubera gukurikirana iriya sambu yawe icya mbere warakubiswe komeza icya kabiri icya mbere narakubiswe ukubitwa nande kubiswa na Mitatu ubu ngubu akora iki ubu ni umwunzi icya kabiri narafunzwe mfungirwa ku nyundo narafunzwe icya kabiri naratwikiwe twikiwe nabwo badutemaguriraho inzu twe twagiye gucamo ikiraro mu iyo sambu ya hegitari itatu nabwo inzu barayisenya buca turongera gusambura turamanuka icya kane ni uko nafungiwe ku nyundo icya gatanu umuhungu wanjye nawe bunarafunzwe hano muri gereza nawe yafunzwe yagurishije inka ye ngo noneho umudugudu aragenda ajya kumwaka ayo mafaranga ngo nayamuhe uwo muhungu ati sindayaguha bw'iki ati iyo nka wagurishije gambe ndetse sindayaguha n'ayawe nangwana igira inka mudugudu w'uwuhe mudugudu wa Kansoro aho n'ubundi sambu yanjye ibaga nuko iyo nka ni iyawe nangwa sinigira inka ngo yampenye ajyanire umugore wawe nuko umuhungu niba yaritajije guca ngo uwo ntuza Sebureteri ari kujya kuyamwaka mu mufuka ubwo Sebureteri aba yigwishije hasi aratabaza ngo uwo muhungu wanjye witwa Sirayera ka Yezu ngo aramukubise ngo none ngo aramwishe none uwo muhungu ari hari hanafungiwe iminsi 30 kandi amaze amezi atatu kubera yafunzwe mu kwa kabiri amazina ye yatwibutse neza ni Asirayeli Akayezu utuye mu kagari ka Nyonirima mu mudugudu wa Kansoro icyo kibazo se wakigejejeho bandi icyo kibazo nakigejeje hano kuri Borobopoma bakimufunze ndababyira maze kubabyira bamwohereza muri gereza gereza nayo narababyiye umuntu afungiwe ibye umwana aburanye kabiri ariko nta kugira ngo bamufungure aratsindwa niba atsindaga simbizi niba atsindaga ni ukubona afunzwe gutyo
ayo mafaranga rero nago gakaba gafungiwe mu kagari ka nyonirimo gitifu wa nyonirimo ni ubitsa ayo mafaranga ubwo na mafaranga ngahe 1490 gitifu se ayamaranye igihe kingana iki ayamaranye ico gihe bakimara kuyamwaka kuva mu kwezi kwa kabiri ariko leta irabizi murabizi neza ko gitifu ayabitse nkande se arayabitse baramubaje ngo yakoreye raporo yemera ko yakoreye raporo ngo niwe uyabitse ni bande bamubajije bamubajije na baribu b'i Kigali kuko byarambabaje nje i Kigali Remera nja kubibabyira nubwo se bakavuga ko ayo mafaranga bazayatanga ryari ayo mafaranga se ntibemera ko ari ayo musore wawe baremera ko ari ayo musore uwo musore yaburanye avuga ati jewe nimumfungura nimuho muzampa ayo mafaranga yavuze ngo wowe bayamubikiye ngo bazayatanga yafunguwe uwo musore se ntago afite umugore umugore aramufite uwo mugore niwe uzanagiye rwaserera kuko uwo mudugudu yifatanyije n'umugore we kubera ko uwo mwana ubwo afunzwe n'ubwa kabiri n'ubundi yaravuyemo amazemo imyaka ibiri ku kibazo cy'umugore we we n'umugore we bafitanye amakimbirane none bapfa iki se abo nzi ibyo bapfa ubwo umugore ashyigikiye ko umugabo we afungwa umugore we abahese umugore we buno yahenze umugabo yafunzwe none yaragiye aherutse kugenda n'inzara yisahura n'inka zayo zisigara zijana we na mudugudu se mudugudu ubwo ntiyamuherekejera ntibari bacuditse niba ari we wamukingiraga ikibaba ntaho nabimenya uretse ko nabyanzuye baravuga bati naza azabiburana mudugudu aravuga ngo izo nka n'iryo gare ngo yabigurishije abireba kazi kuba umugore yabigurishije uwo mugore se n'uwo musore wawe basezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko ntabwo basezeranye n'umwana umwe bafitanye uwo mwana bahese yajyanye na nyina ari kumwe na nyina kuko aracyari mutoya babahe iyo bagiye ndumvaga ngo bari no mu mujyi ariko iyo bari ntabwo mpazi nta kundi ntabwo byoroshye nakomeje gukandamizwa rwose ibyo byose ni ingaruka z'uko wakwata isambu yawe hanyuma rero ubushize mu kiganiro twagiranye hari ibyo wasabye wenda wakongera ukabisubiramo ubundi tugasoza ikiganiro cyacu icyo nasabye ni ukundenganura nasabye kugira ngo umubyeyi perezida wa repubulika y'u rwanda umubyeyi wacu nyakubahwa andenganure kubera iki akwiriye kukurenganura rero yandenganura kubera ko ni umubyeyi w'imbuwa n'imbabazi kandi turi abana be yakwifuza ngo wagire umwana w'ubangana nene se mama ubu ngubu bavuye kubavura ariko ikintu ngiye kukubwira ndagira ngo ushimire ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwaguhaye inkunga ukajya kuvuza uyu mukobwa wawe ngaho bashimira shimira ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buri kugufasha kuvuza uyu mukobwa wawe ndashima ubuyobozi bw'akarere ka Musanze ndabushimira cyane rwose n'umutima mwiza uyoboka n'Imana bashimiye ibyiza bankoreye ibyiza ko uyu mwana wanjye w'umukobwa ugiye kunanurwa ndabashimiye cyane imbere y'Imana n'Imana ibirebe ndashimira perezida wa repubulika n'abakozi be kuko bari gukora ibyiza bari kugenda bareba inzirakarengane bakazirenganura umaze kubashimira ikindi nakubaza amatike yo kuza hano kumuvuza mwayakuye he itiki yanzanye hano yego n'umukobwa wawe itiki yanzanye hano nayigujije mu gakoperative kabaga hariya mu mazu y'icyitegererezo kaje agatanga 200 ku mugoroba narangiye kuyabaguza nibwo ganzanye n'igihumbi uyu mukobwa rero mu gitondo kare kubera yaje kare ndyamye yaziye kuri 500 nige waziye kuri 350 niba bayamugujije hanyuma yo gusubira yose iyo murayafite ntago ni ukugenda urw'amaguru si muragerayo iri joro none tunarara turagenda turagerayo
Hanyuma se uyu mwana we ntago harya afite imyaka ingahe? Afite imyaka 2. Yafite imyaka 2. Muri tegura kuzamutangiza ishuri mu mwaka utaha? Imana ni ndembera nzamutangiza. Mukecuru mukomeze mwihangane rero ubwo Meya yabahamagaye akabwira ko agiye kubafasha gukemura iki kibazo reka twizere ko aragikemura. Nuko nshimiye Imana ibihe byose ndashimira n'abayobozi b'u Rwanda rwa Repubulika, Repubulika y'u Rwanda ndashimira Perezida wacu. Perezida wacu ni umubyeyi mwiza w'imbabazi, inkingi y'igihugu, ni inkingi y'u Rwanda. Ndamushimira cyane, ni umubyeyi wacu mwiza. Mama aritegura kugaruka noneho umusanze mu bihe byo kwiyamamaza. Ubu noneho urategeza ko ashobora nabwo kuzagukumira, bimeze bite? Njewe none se ko umuntu abonaga bije nabimenya nde, bazankumira batazankumira ntawumbizi. Naramukaje rero, uteganya kuzongera kugerageza kumubwira ikibazo cyawe? Nanajayo. Oya tubwire uko uri kubiteganya. Naramukaje kitarakemuka. Uzongera ugerageza amahirwe? Uzongera ngerageza. Noneho uzaba uzitwara ute kugira ngo batongera kuguterura ari abapolisi 6? Nani ukugenda uko ngendaga ubwo Imana ntizampa inzira. Imana ntizaguha inzira. Ariko reka twizere ko azaza wenda ikibazo cyawe cyarakemutse. Ndishimye cyane, ndizeye. Ese urifuza ko wagusubiza isambu yawe cyangwa baguha amafaranga ahuje n'iyo? Ndifuza ko bansubiza isambu yanjye kubera ko kuva bayinyaka ntabwo ndarya ku biryo ntaraye ndi guhingira umuntu. Kare saa moya nkaba nageze ku murimo saa 12 akaba ariho baducuru. Ese nta handi hantu ufite ho gukubita isuka? Mu izina ry'Imana, Imana irebe, mfite n'utumanitse n'akaganza hejuru. Nta handi nkubita ho gutera n'uruboga nkuru. Ese iyo sambu uri gukorerwamo iki? Iyo sambu kuva bayinyambura ntabwo bayituyemo, bayigurishaga ibisinde abo bayijyanye. Nese ambasaderi w'i Kigali yaviriye i Kigali akaza guhinga ku ishyamba kuri kanso. Harya iyo sambu ifitwe ngo na ambasaderi? Iyo zirimo abagabo Jarari. Ikagira n'undi bayifatanyije witwa Serugendo Hatari. Umwe ari mu gipande cyo ruguru ndakagira icyo hepfo. Bose ni abakire gusa. Mukecuru nta n'ahantu ufite ho gukubita isuka, tubwize ukuri. Mu izina ntaho muzaperereza. Muperereje muzasanga ntaho. Ese ubwo ubayeho guhingiriza gusa? Guhingiririza gusa. Ubu si indyo yuzuye uyikura he? Indyo yuzuye. Ntarya yuzuye njyaga. Nayirya nyibonye he? Ese ubwo abana ntibazagwingira? Ubwo barakwingiye. Kubera icyo uvuga ngo baragwingiye? None si abana batabona indyo yuzuye nk'iy'abandi? Bakaba ari impunguri gusa barya, baba bana zibuze bakarya imboga rwatsi ko nazo tuzirarira, ibidodoki tukabirarira, tubisoromye nk'ahantu. Uyu mwuzukuru wawe aheruka kurya amagi ryari? Uyu mwuzukuru wanje amagi arayabonaga kubera hariya dufata amagi. Iyo ntaho nabeshera ubuyobozi bwa leta urayaduhaga. Bampaga amagi 11. Hariya mu mudugudu wanyu babaha amagi 11? Baragampaga. Baha umuntu uko angana, mbese uko bangana mu nzu. Ubu ubwo turi 3 baduhaga 11. Mama reka tugushimire cyane kuba wemeye kuganira natwe, ariko tukwizeza ko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda izagukemura ikibazo cyawe. Murakoze, nanjye ndabashimiye. Ari nako dushimira mwese mwabanye natwe. Nitwa Protais Mbarushimana, mukomeze gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Ariko by'umwihariko iyi video muyisangize bagenzi banyu kugira ngo uyu mukecuru wacu abone ubutabera. Mama reka nkureke rero, ndabona ijoro riguye. Ariko Imana izagufasha. Murakoze. Sawa. Murakoze cyane muvandimwe wanje. Nitwa Uwizera Alice, nibereye ahantu muri Ariera Motel. Ahantu haranshimishije cyane, buriya haba umutekano, uhageze wese arisanzura, kandi ibyiza nahabonye bitandukanye n'ubundi bukabari n'amahoteli
ntabwo bariganya na hantu heza nishimiye nibiba ngombwa nzazana n'abavandimwe banje tuwasokere buriya muri makeya hari ikintu nahabonye gitandukanye n'utundi tubari duciriritse haba isuku haratuje hari ibiryo byiza buriya muri makeya n'abandi bumvise ibi bintu turi kuvuga baba maso bakazaza bakayigerera bakareba nageze muri gare bandangira ko hari new Ariera Motel ubwo rero barayindangira bambira ibyumba nari nkeneye ko ari byo bafite ubwo barahangeza yego narahageze byo nari nkeneye amazi ashyushye mu bwogero n'igitanda cyari gifite metero imwe na 180 kuri metero ebyiri bafite n'inzitiramubu ibyo nari nkeneye ni ibyo ngibyo narabihasanze ubwo mpita mpaguma ubu mama z'ukwezi hari mucoma rwose ubimenyereye bafite ifi nziza bafite n'inyama bita brochette bita igiti rwose nasanze byose bimeze neza ku buryo nahamaze n'ukwezi ubwo urumva rero ko nari mfashwe neza ndetse no kuza ku mucanga no ku mazi ngiye nturuka mu Bufaransa ubwo rero abaza bose ubwo nzagera nanjye nzabakorera ubuvugizi birumvikana kuko n'ubutaha ngiye nzanagaruka da kuko bafite n'ubwakizi bwiza bafite kuri reception yabo na nyirayo rwose mama Scovia ni umuntu ujijutse uzi kwakira n'abakiriya neza.